ndabasuhuje mwese bakunze ba Mama Christina ni kwa kundi muba mwasabye ibintu bitandukanye kandi Mama Pasteli mahoro y'Imana be kuri mwebwe mwaze iminsi munsa ibintu byinshi nange nabwo nyiboneka cyane ariko n'iyi minsi ngiye gushiraho ibintu n'ibindi bitandukanye mwagiye munsaba abantu rero bagiye bakoresha ibitandukanye nagiye mbereka hari abantangariza ko byabakoreye hari abandi bambwira ko bya bitakoze ayo bitakoze ndakubwira ngo ongera wihangana ukore ntukazacika intege utaragera kucyo ushaka noneho rero uyu munsi nongeye kwibuka abantu bagira abantu babahemukira cyangwa se abantu bivanga mu rukundo rw'abandi mu rugo rw'abandi ukivangamo abantu basezeranye ariko nawe ukagenda ugashiramo ukagenda ukivangamo natekereje kwabo bantu uyu muti rero ukora mu buryo bubiri urakora mu kushwanisha abo bantu babiri bagendanye batakwiye kugendana kandi uyu muti wongera gukora nko ku muntu wakwambuye hanyuma uwo iragenda igifaru umutima wazaniye witwa gifaru urakubita warangiza nyiri kukwambura ahubwo akagaruka akaza akakwishyura akagaruka akaguha amafaranga yawe cyangwa ibintu yakwambuye gifaru rero tugiye gukoresha iyo umuntu ari mu rukundo rw'undi yarinjiriye urugo rw'abandi yarinjiriye urukundo rw'abandi yaragize gute ugakoresha gifaru gifaru iki gukorera iragenda bari abantu bashobora gushwana bakanarwana ku buryo na radio cyangwa televiziyo zahagera cyangwa se ku buryo bakizwa na polisi rero gifaru iyi ngiyi irakora bigusaba kumenya amazina y'umugabo wawe nk'uko umunzi cyangwa umusheri wawe n'amazina y'uwo bari kugendana ariko iyo ari umugabo wawe atari cyangwa se sheri wawe bizwi atari ukuvuga ngo ni wowe w'ibyo w'abandi ukaba utazi n'izina ry'uwo bari kugendana gifaru y'ubwayo irabahiga irabishakishiriza icyo nzi ni uko wumva inkuru yabaye noneho rero gifaru nta yindi ni iyi iri mwaka gashashi ni igiti ni ikintu cy'uduti rero umuntu uriho n'ibyo bintu batwariye umukunzi bambuye ibintu nk'ibyo ukeneye gifaru nzabazanira n'ufata abajura nawo nawe ubonye abantu benshi bamaze iminsi bambwira ngo tuzanire umuntu umuti wadufatira abajura nawo uri mu nzira mu gihe gitoya nawo uzabageraho ariko banza ukoreshe gifaru gifaru iragukorera urayikoresha mu minsi itatu n'utuntu dukeya ntabwo uri kubona ngo naka kose nuko ndi kuberekeraho nyine kuko mfite ariko aka ngaka kakorera nk'abantu nka 20 akureba ni ugukuramo uduti dutatu cyangwa se dutatu dukora mu minsi itatu ubundi ukadukoresha uko nkubwiye uragukoresha uricecekera aho baba bari hose upfa kubikora uko nabikubwiye uwo muntu arekura umugabo wawe ariko barekurana barwanye barekurana bakubitanye n'intambara nka yayo mba n'intambara n'intambara n'amaradi akabifata n'intambara n'intambara mwinjiye mu bintu byo kwinjirira ingo z'abantu cyangwa ubushuti bw'abantu kuko aho mwinjiriye mubona ari abana beza nta kibazo mugira ngo bizarangira aho gifaru rero iraje gukube iraje gukuba igukure mu rugo rw'abandi iraje gukube igukure mu rukundo rw'abandi iraje gukubite ikuvane ku mugabo w'abandi we nyiri ubwite uwo mugabo w'abandi watwaye niwe ugukuba niwe uragukubita gifaru iyo uyitumye rero ntushiremo umugabo wawe wa wundi wayitumyeho yuzi izina rye iyo maraya bari kugendana cyangwa utwaye umugabo uwo ubwo arikuba akora agashya akisaza mu muhanda yakambara n'ubusa iyi gifaru irakuba irakubita iyi yitwa kubita utababarira ntibabarira igi bimekinga shuba ko uzi neza ko uwo muntu yatwaye umugabo cyangwa se uwo mugabo yatwawe ese adahari ukabona ko adahari mureke bararwana mpaka umwe afashe ibyo agiye n'undi abivuyemo ntabwo byashoboka gukomeza kwemera kubigumamo arangiza avuga ati kanigendere ntabwo njye ibi ngibi nabishobora ntabwo byemera iyo wayikozesheje ya minsi itatu irakubita no ku munsi wa mbere wakumva inkuru
rero niba koko umuntu wawe yaratwaye ukaba ubizi ko yatwaye uzi wa mutwaye biri beta niba uzi ko yatwaye utazi wa mutwaye nabyo biri beta upfa kuba ubizi ko agenda azarwana n'amacupa yakubitane umva n'ukurwana inkundura iyi gifaru nyine nko kuyumva gifaru irakuba irakubita rero gifaru itabarira inshuti yawe itabara umugabo wawe itabara fiance wawe bwira umuntu ijya gukubita abantu batwaye ibintu by'abandi ntibabi ariko by'amadeni atari ukwiba ideni wanze kwishyura gifaru iragukubita mpakuri urijyanye kwa nyiraryo mpakuri ijyanye kwa nyiraryo karimuhereza gifaru ingiye irakubita upfa kubuza uwakwambuye ukuntu yitwa gifaru iramwishakira ntabwo bisaba ngo ujyeyo iramwishakira mpaka imuvanyeyo rero niba wari uri mu bantu bari barabinsabye ati dushakira undi imwe turayikoresha ntikore harabambwiye ko mucutsa bitacutse harabambwiye ko iki noneho kubitisha gifaru ibintu urumva inkuru ukagerageza ariko ugashakisha amakuru ameze ati nta nubwo yashakisha y'ubwayo arikora uwo muntu akagaruka ahandi hose hamunaniye gifaru irakubita ibyawe bikagaruka sawa rero abari bo baransabye uwo muti wo kuvuga ngo none se ni giki umuntu yakora rwose kiri seriye kigize n'ibindi biri seriye ahubwo hari n'igihe rimwe umuntu akubwira ukuntu ukoresha ibintu ngo bikoreshe uko ushaka cyangwa ukabikoresha uko ubyumva cyangwa kondisi ukazica ariko kwabo bantu bazi bafite ibyo bibazo bimeze gutyo by'abantu bajyanywe n'abandi hari n'igihe umuntu yaba atarakwanze ariko yaratwawe hari n'undi muntu mukubitisha gifara vemo nawe azashaka uwe gifaru rero igiye kugarura uwawe wajyanywe gifaru iramuzana nabi irabanza ibarwanije iyi ni gifaru irakubita irakubita neza ku buryo umuntu yaba indembe rero iyi nshuro mugiye kubivamo mukubitanye murwanye iminsi mwababaje uwo muri kubabaza namwe mugiye kubabazanya kandi wowe ugaruke mu rugo rwawe cyangwa ugaruke ku mukunzi wawe gifaru nigiye kubikora sawa rero ubu ushaka nsange ni inbox uyu se nakubwira ngo urashaka ahandi urabibona ko ari umuti ari igiti nyine sawa cyangwa niba ubahari aho wabaza igiti cya gifaru nawe ukakivuna ukacyanika ugakora nk'uko wambaza nkakubwira no problem genda ukubitisha gifaru naho utaha